Yes, ndagusuhuje nanone ngwaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nanone nkuko bisanzwe ngwaye ikaze we tugiye kubana nawe muri aya makuru atari hivumbi noneho rero tugakomezanya kugeza arangiye reka ngukubite ingingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru. Uyu bamwita Meya Lovarido Kione, uyu nguyu ni Meya wa Izyum. Makuru dufite kano kanya tugiye kuba tukugezaho ahawe ingabo zigiye kuba ziri kumwe nawe zikabakaba hafi 300 zigiye kuba zirimo gukora ikintu kitwa umuhigo ngo gushaka abaturage bose bakoranaga ndetse n'ingabo z'Abarusiya no gushakisha abandi Barusiya ngo bihishe munsi y'urutara batarigera ngo bavamo ngo bafite amakuru yuko hari ingabo z'Abarusiya zakomeje kwiyambura imyenda ya gisirikare ngo zigakomeza kuba zikomeza kwihisha mu baturage. Aya makuru rero ngo akaba ngo bakaba Meya akaba yarayafite rero ngo akaba ari byo bintu agiye gukora. Aravuze ati ntabwo nzigera mbabarira umuturage wese wagerageje kugambanira ingabo z'abanya Ukraine bataragaruka kubohoza ibi bice bya Izyum ndetse na za Karamatoraski atuko byagenda kose jyewe ngomba kubatanga kandi n'abangabo z'Abarusiya aho ziri hose turaza kuba tuzerekana bazifata. Ngo ayikaze rero niba uri muri Canada cyangwa ukaba uri muri leta z'umwe za Amerika mu ntara zitandukanye, ushobora kuba uri muri Brazil cyangwa uri muri Cuba, ushobora kuba uri mu bice byinshi bitandukanye by'isi ndetse na Mexique, ariho wowe udukurikirana. Abanyarwanda baragendagenze benshi bajya mu mahanga atandukanye ariko bakomeza kujya bakurikirana ibiberera mu rwa Gasabo ndetse no ku mugabane wa Afurika. Rero mwese mwese mbahaye ikaze, namwe mwese mwagiye mu Burayi mu buryo mutumwe katoroka mukagumayo nabagiye muri leta z'umwe za Amerika cyangwa muri Canada mu buryo bukomeye cyane, n'abakobwa mwese mushobora kuba mwaragiye mujyanywe n'abagabo mukabakoperayo, mbahaye ikaze mukomeze muryoherwe n'ubuzima. Muze tubane hano mu makuru atari hivumbi kugira ngo turusheho kubana tumenye uko isi iri kuzunguruka. Ngayo nguko niba uri muri Aziya nawe ntiza ku matwi yawe uze tubane muri aya makuru atari hivumbi, narabyiyemeje kandi ngomba kubikora kuko niko bimeze. Ndakujyanye rero butugiye mu ntara ya Kharkiv ishira ya Donetsk, hano ni muri Karamatoransk ndetse na Izyum. Katurebe ibyo Meya wa Ukraine ubu ngubu arimo amaze kuvuga. Ahawe abasirikare hafi 300 ndetse n'abapolisi bagiye kuba bari kumufata gukora ikintu kimeze nk'imikwabo kumara iminsi 10 kuva Izyum, Karamatoransk ndetse ni hose ibyo bice byose bagiye kuba babikoramo imikwabo kugira ngo barebe abaturage bose bagiye batanga amakuru ndetse bagambanira ingabo z'abanya Ukraine batazi yuko zizongera kubohoza ibi bice. Uyu nguyu yitwa Lavarido Kayone niwe Meya wa hano wa Izyum. Ubwo yaganiraga n'itangazamakuru yavugaga ko ababazwa cyane n'abantu b'abaturage muri uyu mujyi wa Izyum bapfuye barenga bagera ku gihumbi. Ati mu gihe ingabo z'Abarusiya zafataga uyu mujyi mu mirwano yahabereye hapfuye abaturage benshi cyane, benshi bakabakaba igihumbi ndetse banashyinguwe nabi. Ntabwo njya nibagirwa ibyo naboneye muri uyu mujyi wa Izyum ndetse no hepfo gatoya Karamatoraski. Atariko kandi harageze twari tuzi ati buri gihe twahoraga twicaye muri uyu mujyi turimo tuvuga ati byanze bikunze ingabo z'abanya Ukraine buzajya guca umunsi umwe zongere zigaruka. Ati rero ubu ngubu murabona ko amadarapo arimo aramanikwa mu kindi cya kabiri, bicyo tugiye gukora ni umukwabo kuko hano hantu hajya gusa nahegeranye cyane n'Uburusiya, turashaka kuhakora umukwabo. Dufite n'amakuru ngo yuko hari abasirikare b'Abarusiya bagiye biyambura imyenda babona intambara yabakomeranye, ingabo z'abanya Ukraine ziri kubatsaho umuriro zibakubita bagahita bakuramo imyenda bakinjira mu baturage. Ndetse akavuga ko harimo n'abari bamaze gushakamo abagore ndetse bakaba bavuga ko babahishiriye ngo bari muri ibi bice bya Izyum. Waganira n'ikinyamakuru yavuze ko we atazigera yahishira umuntu n'umwe w'umugambanyi cyangwa wagerageje
bakomeje gukorana n'Abarusiya mu buryo bwo kugira ngo bakomeze kwataka ibice byinshi bya Ukraine. Ati turabazi harimo abashakanye n'abagore bahangaha, ariko kandi binavugwa yuko bashobora no kubatana batarambutse ngo bahunge bajye ahingabo z'Abarusiya ziri, ahubwo bo bakaba bariyambuye imyenda ya gisirikare n'imbunda bakajugunya. Ati abo ngabo nibo turi gushaka, kuko igihe icyo ari cyo cyose bashobora gukora nk'abamaneko cyangwa se bakajya bagaba udutero shuma hano muri Izyum. Ati uko byagenda kose turashaka kugira ngo dukubure umwanda. Uyu ni meya wabivugaga, mutanyumva nabi ngo ni jyewe. Ati turashaka gukubura umwanda kugira ngo Umurusiya wese uri mu kino gice noneho arebe ukuntu yashobora kukivamo. Niho yaboneye n'umwanya aravuga ati n'abaturage mwakomeje kugenda mutanga amakuru turabazi, tubafite kuri liste. Niyo mpamvu ubu ngubu dushaka kugira ngo tubikize. Ndetse amategeko yavuye Kiev yavugaga yuko aba bantu bo cyane cyane b'abaturage bagiye bagambana rwose ko bakwiye gufatwa vuba na bwangu, noneho bagahita bohereza Kiev kugira ngo babashe bakurikiranwehe ibyaha bagiye bakora. Ati nibwo yakomeza gavuga ati amasengesho yacu ngo kwari ukuzabona ingabo za Ukraine zigaruka muri bino bice. Ati kuko iki ni igihugu cyacu, ariko Abarusiya ukuntu bari bahabaye wabonaga badushira kuri shisha itabona, ndetse baturyamisha nk'inkoko kugeza ubwo batwirukanaga kugeza basa 12 ugasanga nta muntu n'umwe ufite ubuhumekero. Mbega badutegekaga nk'abanazi ba kera, ariko kandi ubwo ingabo z'abanya zagarutse ahangaha turashima Imana kuko tuzi neza ko ubu ngubu amahoro atashye. Nk'uko turi kubibona aha muri Izyum ndetse no mu wundi mujyi wa Kramatorsk, imodoka zakomeje ubuzima busanzwe. Ndetse ikindi cya kabiri n'ahangaha muri Kramatorsk naho amadarapo ya Ukraine yongeye kuboneka cyane muri bino bice uhereye za Kharkiv ndetse ukamanuka muri iyi mijyi yose na za Kepuyansiki ndetse na Izyum. Hose iyo mijyi irimo iragaragaramo amadarapo ya Ukraine. Kandi mu bihe biri imbere mu minsi yashize ahangaha habaga hamanitse amadarapo y'Abarusi, nibo babaga bakontorora ibi bice. Kugeza ubu ngubu ikinyamakuru Global kivuga ko ingabo z'Abarusiya ahantu hose zirimo kugera, urabona ko ziri kusakirana n'ibitero by'ingabo z'abanya Ukraine, ngo ukabona rwose no kurwana basa n'abantu bacitse intege. Urabona ko nta murare, kuko ngo baratangira kurwana aho kugira ngo bahangane naduye, ahubwo bagahita bifatira inzira bagahita bajya mu modoka bagasubira inyuma. Rero kugeza ubu ntabwo haramenyekana, ni kenshi nababwiye amakuru mbabwira yuko hataramenyekana ikintu Abarusiya bagamije n'ibyo bari gupanga, kuko ntabwo aribo dusanzwe tuzi muri iyi ntambara. Ndibuka neza muri bino bice intambara yaho ukuntu yari imeze, cyane cyane barimo kurwana bafata Severodonetsk, nubwo Severodonetsk bataraba kuyibambura, ariko intambara yahabereye ndetse no muri bino bice bya za Kramatorsk na Izyum byari ibintu bikomeye cyane. Kugeza ubu amakuru avuga ko meya bamuhaye iminsi 10 yose arimo arakora ikintu cyitwa Umukwabo kuva Izyum kamanuka za Kramatorsk ndetse n'ahandi hose aho ingabo z'abanya Ukraine ziri kugeza ubu ngubu na Sloviansk, kuko Izyum na Sloviansk na Kramatorsk na Konstantinovka ni ibice byose biri ku murongo umwe. Ahangaha rero niho uyu meya yavuze ko ashaka kwacisha umweyo kugira ngo arebe ko nta Murusiya waba warasigaye muri kino gice. Mu makuru yandi nakubwiraga ya Kepuyansk n'ukuntu bakubisa Abarusiya benshi bakambuka bagasubira iwabo mu bice bihana imipaka bihana umupaka wa Ukraine ndetse n'ubu Burusiya. Gusa ndacyahari mu kibuga cy'imirwano, we ntuge kure, igihinduka cyose ndaza kugerageza ndebe ukuntu nshobora kuba nakukubita amakuru.